Byaterwa no bwawe. Yewe, tuzi ariko ntukirukanka. Ndakora iPhone nini we, natwe twarakubiswe Urahumura. Phone ya Nese bo na ego, uzi ko nari nibagiwe kukubwira wa mushyitsi, uzi ko twe twamwibagiwe. Genda umusasire aryamye, sibyo? Noneho tuza twebwe dusigare muri Tujya dusha. Tujye dushe, sibyo? Okay, sawa, nta kibazo. Bikurikirana. Karibu. Yego. Ubwo rero nukenera dushyire hano hirya, sibyo? Yego. Ubwo ni aha mu gitondo, sibyo? Ejo ariko ntabwo wahita ugenda, baby, sibyo baby? Ngo nde? Baby. Oya, no baby hano. Urabizi nakunze. Oya. Sibyo? Oya man, byari bya kera, sibyo? Bigenze bite se? Oya nshuti yanjye, oya. Uri kunyumva neza? Ndakumva. Umva, iby'urukundo rwanjye nawe byararangiye. No baby hano, sibyo? Hano ndi mu rugo rwanjye, sibyo? Ntabwo nshaka gusenya nonaha pe, I beg. Baby. Oya, oya, ndakwiyamye mwana, wiza kumvangira ibintu mu rugo, sibyo? Ndakwiyamye pe. Hano habemo umushyitsi w'umugabo wanjye, uri kunyumva? Sara, nagize amahirwe ndongera ndakubona. Wigiye hafi yanjye, nta mahoro nzaguha kandi ndabizi neza nzagera aho nkwegukana. Nagukunda, ujya umbwira ngo nagukunze udashoboka, ariko nizeye ko umunsi umwe kandi uzashoboka. I'm serious. Shyomana ntibabura sidihiro ni danger, ntabwo nirabyeriye riryoshye, twaryiyemeje bra. Kera ahantu twe tumeze bien. Hano nasa nk'inote ya 5. Urasa n'amafara. Cyane yasenze. Asa nk'inote y'100 ya kera. Nyirarumaga ahetse rubaduka. Yego. Cyane. Nzi nk'ereke uyu musaza ni uwe. Ni sogoko. Ibi nibyo mbona ni ukuri cyangwa ndi kurota? Uki se du? Ndi kurota cyane ibyo. Baby, Iki? iyi message ni yande? Uyu ninde urimo agushimira ngo waramuryohereje ibintu ntazi? Mana, isi n'ijuru koko, ndebe biswe bwa mbere mbonye ino message. Byisubiriremo nawe. Ndabona biswe ni nimero nayo niyo. Uyu ninde uri kugushimira ngo waramuryohereje? Shamana yanjye. Ako baby, wabinkora, reba hano koko. Bebe, kamaze ndebe ino nimero, wabona bibeshye, ni ukuri ntabwo nyizi bisereye. Acha nikwambie jambo moja, tusikae kwa maneno sana. Ese be. Kila kitu nakupea, buri kimwe. What the fuck, Bisereye. man? Ni nimero bwa mbere nyibonye. Akubwira ngo nyine ngo warandyohereje ngo tuzongere. Se baby, ndagenda nyine nawe ugasigara muri izi Sabwa, gira. ni ukuri ni ubwa mbere mbonye ino message. Kila kitu Nino nimero ni sinakupea. ubwa mbere. Kila kitu sinakupea, hela sinakupea, Chere, ukitaka wanyumva? ngo mupya sinakupea. Mbe wanyumva? Wayo binkora. Birise ni ubwa mbere ino nimero nyibonye. Ukiitisha nakupea, none bari kugushimira baby warandyohereje tuzongere n'ubundi. Koko hari ikintu nakwimye mu byo nari mfite? Ako ni wowe nyine, inyiturano ndayibonye. Se abagore, man, umuntu nta kintu batagerageje guheza umuntu yarangiye, man. Babe, wanditse, mbabarira basi. Nta kintu umuntu aba atagukoreye. Ni ukuri ko Imana mbona ntabwo nyizi. Se wanyumvishe basi, ni ukuri ndakwinginze. Sitaki kusikia maneno Babe, yako. wambabariye, ni ukuri. Sitaki kabisa. Babe, please. Babe, achana na mimi, achana na mimi. Okay. Babe, nta kintu nakoze. Amazu, imodoka urafite, ariko nyine Dana basi, akira amazi, ndakwinginze. Hombye arabyimenyera. Mbese babe. Ndebe. Asishira, wagerageje ukanyumva basi, ndakubwira. Wanyise se ko njyewe ntagushimisha wowe ukabyara? Babe, this time I haven't. Sitaki excuse zako kabisa. Bintu nkoreye, niwe muntu mbabaje mu buzima bwanjye. Nga basi mbwira ushaka No. iki kintu? No. Okay, wawe. No, I don't listen, my babe. Praise me, praise me. Nzi ko umuntu tutazi adushwanisha. You respect me? Yeah. Achana I do. na mimi, sawa? Ngendeka. Usanga buryohereza bagohe bakuryohereye ere. Urabizi, ibintu byose bishyira mu biganiro, sibyo? Basi reka tugende twicare, tubiganireho, tubishakire igisubizo. Ni nta nimero, turebe nyirayo. Babe, please. Njye nicare. Babe, please, ndakwinginze. Si ubwa rimwe. Ndekura, Basi si ndekura. ubwa mbere, si ubwa mbere. Babe, please. Excuse me, ndekura. Sanga hajye babita inshoreke, ni inshoreke gabo, ni inshoreke gore. Bazwi gutuma nseka kandi ibyo bintu turimo bidasekeje shasi ubwo wawe. Oya. Ndakwinginze. Sweetheart. Ya mwisho, niwongera kunkoraho uraba ushaka ibindi. Sinabyirinze ibintu by'amahane by'iki, kubera ko ubwo njye ndiyizi nyine, ntabwo nshimisha za magore za hanjye ngo narashatse ni ukugwiza umurongo. Basi pe, basi umubwire, sibyo? Umva nyine. Ndakura, kurashaka. Ushobora kuba wiri kuzenguruka kuri YouTube ureba amakomedi, ariko warabuze cyane ushobora kurebaho komedi ishobora kuguhindurira ubuzima. Iyo channel yabonetse kandi yaziye igihe, yitwa Big Talent Media. Nibo bonyine bafite komedi zifite inyigisho zahindura ubuzima bw'urubyiruko. Ushobora kuba ufite ikintu runaka cyakubase, cyarakunaniye kukivaho, ariko wareba video yo kuri Big Talent Media, icyo kintu ugahita ukireka burundu. Bakora komedi z'ubuzima busanzwe kandi zibibaho muri iki gihe. Kubera ubuhanga bw'abategura izo video n'abazikina, bituma uzireba zimucengera mu mutwe, zikaba zishobora kumufasha kugira ibyo ahindura muri we byihuse. Hari ikintu kigiye guhinduka mu buzima bwawe kubera ko urebye Big Talent Media. Fata akanya gato urebe video yabo, uraza kwifuza kuba subscribe inshuro ebyiri kubera uburyo video yabo iraba yakuryoheye. Reba link ipininze muri comment, niho uranyura ujya kureba video yabo. Big Talent Media niho honyine hasigaye wakura ibyishimo bivanze n'inyigisho.